Kumva tusohoka. Kandi rafari ugira vuba ngwino. Niba ubikora neza. Sha ntabwo ubibona. Nibiba ngombwa bizaterwa n'ukuntu. Niba nkanjye nagutamika ibikeya sha. Wahamagare kwa ahubwo ngiye kuguhamagarira njyewe. Wowe wambona Amafaranga narakaye, naguhaye. kuva hano. Ngiye kukurega n'abanyamudugudu, inkeragutabara, ribu hose. Watinze. Ngiye Wampaye kuvuga ko nanakurongoye hano ibyumweru 2. Nyine Sha. njyewe reka iyi Mbese si njyewe. njye reka nkurangira abakiriya. Mano hirya harimo akarori ka danje, harimo abajama banjye barahita Kugira ngo bakwishyura. ndaye kurya 200,000 uvire mwaho mwa. Nyine ngenda ahita nyikugurishiriza. Umutwo rero nani ndajyana. Umva nyine nkubwire. Ndigurishiriza, Umva nyine ndigurishiriza. nkubwire, wowe ngiye kukugurishiriza uretse n'utungutu mbe dushubije, njyewe ngiye kuyigurisha yose ahubwo urashaka Haravamo angahe? Njyewe ndakuzanira amafaranga sigura 10,000 na bingahe? Cumi na bingahe? 13. Hano nangahe? Buretse ibyo kubara buretse. Eh? Ibyo kubara buretse, njyewe ngiye kukuzanira amafaranga 10,000. Sha ntunge sha. Dore ni hano inyuma wumvishije Yazanye ariko yose. hari harimo n'imiziki, njyewe ngiye guhita nkuzanira 10,000. Genda uyazane sha, Ureke iriya ndaya yaturiye yatumaze. Ahubwo ndamwiba na za ngufu sha, afite na za ngufu. Ubundi wari ukwiye kuzana na cya kirikari kimwe bita muriture. Sibyo? Sha, yazane sha, yazane nsubire usha. Nta kibazo, noneho njyewe wewe ugumye ahangaha ndaje aka kanya mpite nkugeraho. Gira Tubanze vuba turye vuba sha. amafaranga kariya kagabo Zana amafaranga. katagira amenyo tukarye tukamara. Ibisambo ibisambo sha. Gira vuba sha, ndamwakana za ngufu. 200,000 aka kanya sibwo avuyemo. Gakese kamwe. Yaka! Umwana atarembera. Reka duhamagare pasiteri azamusengere. Nta n'umuriro afite. Aya ni amadayimoni, aya ni abakozi b'imana. Umva umva mubyeyi, ntabwo uyu muntu ntabwo wemerewe kumukoraho udafite imbaraga z'ijuru, urumva? Kuko ushobora kumukora abazimu bakamuvamo bakakujyamo, urumva? Ahakora imbaraga z'umwuka pani iz'ibirayi cyangwa iz'imiryango. Mumvugire ngo iz'imiryango. Z'imiryango. Mumvugire ngo haniya ngo Ko namukoze wowe. Wamukoresha iki? Namukojejeho akaboko. Tega ibyo biganza byawe, tega ibyo biganza byawe, ndahumanura ibi biganza n'imbaraga zimubabigiyemo babivemo mu izina rya Yesu. Nawe tega ibiganza mukecuru, ndahumanura ibi biganza n'imbaraga zimubabigiyemo bivemo. Hari undi wamukozeho? Nawe ndahumanura bino biganza. Umva, uyu muntu nta muntu uba ukwiye kumukora keretse umutambyi wenyine. Sohoka dayimoni! Ndababwiza ukuri, ntimukajye mupfa gukora ibintu mubonye. Ibi mirimo aba ari iy'abatambyi. Mumvugira ngo iy'abatambyi. Abantu bashaka ko uno muntu akira ntibagire gutya. Mumvugire ngo amena cyane. Ndagira ngo mbabwire ngo ahangaha niho Imana iba igiye kugaragariza ko ikomeye, urumva? Mwamvugiye ngo amena cyane. Repatikasa, ahangaha niho Imana iba igiye kugaragaza ko irenze, ko ari Imana ikomeye cyane. Uyu muntu uramuvura so? Ntabwo ngewe mvura, ahubwo ijuru rirakiza, urumva? Ndakubwira ngo njye ni mu bagabo bahamagawe, ndi ambasaderi mu isi kiza abantu. Umuntu uramuka umuvura nibwo nemera ko abapasiteri mukora. Pasita Turakora. ngaho mukoreho turebe. Ubu ngewe nta kibazo nemereye kumukora. Dayimoni uri muri uyu mwana sohoka! Uzi ko ngiye kubona mbona nari Yaratangiye mpagaze kubyimba menya wanapfuye. Oya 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 oya, ahubwo nagira ngo nkumenyeshe ngo hari umudayimoni w'imbwa umurimo, ngiye kujya musohora amoka. Mumvugire ngo amoka. Aha mugiye gutangira kuba imbaraga z'umushumba. Nta mushumba ujya ubeshya. Dayimoni w'imbwa vamo! Dayimoni w'imbwa muve mu moka! Dayimoni w'imbwa muvemo! Dayimoni w'imbwa moka! Sohoka dayimoni, sohoka, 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 sohoka! Mukomere Imana amashyi! Sohoka, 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 sohoka! Ndagira ngo nkubwire ngo hari n'undi mudayimoni w'inzu mubonyemo ni uw'ihene. Simon, dayimoni w'ihene sohoka, sohoka dayimoni, sohoka, sohoka, sohoka! Ebeba, ebeba, ebeba! Fire, muriro, muriro! Urimo urumva ikintu? Uzi ko bikora? Urimo urumva ikintu? Uzi ko bikora? Urimo urumva ikintu? Mwegereyo, mwegereyo mwese, mwegereyo. Aha ni imbaraga z'umutambyi, imbaraga z'umutambyi. Mbaraga z'umutambyi. Uyu ni Bishop Gafaranga ureba, uhamagawe n'Imana, ukora ibintu bikomeye, urumva? Brrr, pa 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 pa, muriro, muriro! Ndakubwiye ngo wa muzimu wari utarabona umushumba. Bibiri nuko Yesu, abigishwa baragenda, barasengera, barasenga, barasenga, umuzimu yanga kugenda. Nuko Yesu aje akoraho gusa, umuzimu baragenda. Intumwa ziramubaza ngo: "Mbese Yesu, kuko twe twiriwe tumusengera bikaba byanze?" Mumufate atagenda. Kuko injyanira inzoga, kuko nkwiye kwa Mwoza iriya ngurube mabere ya nyina, kuko irazijyanye koko, pumbafu. Kandi karamwe ukajya kwinjira hariya ngo kazane amafaranga gusa, ingegera nkizi koko z'i Kigali, imbwa y'amadredi gusa sha. Amabere ya nyoko, shaka nze nguhige sha, wa muginga we, ku manyoko. Asalama mwana. Salama musaza. Imbwa y'amadredi umboneye Reka hano. reka, imbwa se zigaye zigira amadirede? Yitwa nde se? Ni imbwa y'umuhungu yari yikoreye ikazimwa. Nta zina igira se? Nta zina igira. Reka reka, ubwo se njyewe waba umbaze iki? Pasiteri, mbonye ahantu wakoze ibitangaza rwose. Ariko utazankubitisha Imana, uzajya uvuga ngo ibintu njye nakoze. Jya uvuga ibintu ijuru ryankoresheje ko bidasanzwe. Nabonye rwose Jya uvuga bikaze. ngo nabonye ijuru Kuko rigukoresha. nahagaze ndakureba, ndeba ku buryo umuntu ibisazi bimuvamo, ndavuga reka nkutware rwose tuganireho, hanyuma turebe icyo twakora ukamfasha. Nabonye ushobora kumfasha rwose. Ndakubwiza ukuri, ntabwo uri kuganira n'imbwa, uri kuganira n'umuntu w'umugabo, urumva? Kuganira n'umugabo, ndakubwira ngo ndakubwiza ukuri. Ahubwo reka nkwereke ibyoroshye, reka nkwe business card yanjye. Yego. Hanyuma wowe uzampamagare tuvugane, turebe icyo twakora, umfashe. Cyane. Rero ngo iyi karita ntabwo uyihaye imbwa, ntabwo ugiye kuzahamagarwa n'imbwa, uyu ni umugabo uyihaye. Oya, humura, nanjye urabona ko ntari umugabo woroshye. Nanjye ntabwo njya mvugana n'abantu bakenye. Oya, humura, ikizaba cyose umugore wanjye nimbona abaye muzima ntacyo ntazagukorera rwose. Ufite umugore urwaye nawe nk'uriya? Chérie, urabizi ko ngewe nabonye ifaranga nta nshobora kurijyana kuko we waranyemeje byatari. Nagize ngo nawe waraduhararutswe, usigaye ujya kunywera kwa harya wa mugabo mujya munywera witwa nde? Kwa Noza se, kwa Manwere? Akareka, hari abacuruza za suruduwe nese. Ubundi naje hano ku mboga imeze nkayo kuko najya he? Nagize ngo nawe niho usigaye ujya. Rega buriya uri mwiza, mu izina ry'Imana uri mwiza, nubwo cyagiye buriya twararanye bikarangira twashwanye nyine, ariko buriya nasanze ari njye uri mu makosa, ngomba no kwemera nkanasabira n'imbabazi. Ni nayo mpamvu naje aha ngaha. Ufata icyo ushaka, ndacyishyura. Ica amande rero. Nyine wowe ufata icyo ushaka, njyewe uyu munsi uri ku ikofi yanjye. Uransigira amafaranga ndigurira, ndumva nashaka kunywa Nta inzoga. kibazo, nta kibazo. Urabizi njye ubundi jya umenya izina ryanjye, banyita Dawa. Ngomba kugukorera umuti ewana, nkagukorera dawa ewana, ibintu byose, sibyo? Cyangwa sha izindi konyage sha. Ziki? Umwe nawe za ngufu sha, ya kese barayinyibye sha. Ntibabizi. Iki si cya gisambo sha, ntabwo ari wowe wanyibye akazi sha. Aho bakubita. Indi? Ntabwo ari wowe wanyibye ikese sha. Ahubwo se uteye turuka? Sha, wari kusambo sha, amafaranga yanjye. Njye nziranye nawe. Gasore. Ma amafaranga yanjye sha. Kansorera. Ariko ubundi Amafaranga yanjye, ibyo by'ubusambo bwanyu, no, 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 jamais. Mva hejuru ureke kumbiriza byeri. Oya, niyo mpamvu amafaranga yanjye y'ikese wanyibye ejo bundi sha. Karakubeshyera. None uyu wayibye sha. Kansindira gakubita. Sohoka hanze, gira vuba. Iki se, iki se? Sohoka hanze. Jya mu amafaranga yanjye. Ndavuze ngo sohoka hanze. Amafaranga yanjye weho wa gisambo. Basohoka. Ndakushira ubundi ingegera nka ziri ubuziranye nazo gute? Kanesha umutwe nawe, ntabwo sinzi baza barabundereje. Urabona ukuntu aba atubihirije inzoga. Kiba gitumye umuntu atera. Genda unzane izindi byeri hariya. Genda uyihe. Reka nze chérie, gusa nyine wihangane nyine nubwo atuzanye akantu, sibyo? Subizi ko ngukunda kudaseka, reka sibyo, reka nze nzane byeri.